Banyarwanda banyarwandakazi twongeye kubasuhuza ni shene yanyu amashira kinyoma turabifuriza kugubwa neza ndetse no kunyurwa n'inkuru tukomeza kubategurira. Tudatinze rero uyu munsi turagaruka ku kababaro k'abaturage ba Kangondo mwakunze gukurikirana ibyabo uburyo leta yabasenyeye ikabima ingurane, ubu bamwe bakaba barimo kuba kurara rwa ntambi, bararara mu mashitingi, abandi bafite amikoro barakodesha, abandi bajyanwe muri twa studio bahawe ku ngufu, abandi abana babaye inzerezi, abana bavuye mu mashuri kubura amikoro. Ni ikibazo gikomeye abaturage basenyewe muri Kangondo. Barababaye cyane, bahindutse impunzi mu gihugu cyabo kandi leta ntibitayeho gato na hato. Hakaba hari abafashe icyemezo cyo kujya mu manza kurega umujyi wa Kigali, ariko birabagoye kuko barimo gukorerwaho ubufindo bwo kubazerereza, bwo kutinza imanza, bwo kubacuragiza babanyuza aha. Ni ikibazo gikomeye. Abo baturage rero abo turi buvuge uyu munsi, nubwo ari ikibazo kimaze kuba rusange mu gihugu cyangwa se mu mujyi wa Kigali ho kirakabije cyane, nubwo uyu munsi turi buganire mu bari batuye Kangondo, ariko n'igihugu cyose ariko byagera mu mujyi wa Kigali ho aho leta igenda yigarurira imitungo, cyane cyane amazu n'amasambu by'abaturage, ukabona birimo uburiganya ndetse n'ubushake bwo gukinagaza umuturage. Aho tugiye kuganira rero, aho turi bwibanda uyu munsi ni mu mujyi wa Kigali, mu kagari ka Nyarutarama, ni mu murenge wa Remera, muri Kangondo ya kabiri niho turi buganire cyane. Mu bahasenyewe harimo abaturage benshi barimo batabaza kandi bafite ibibazo by'uko badafite aho batuye. Twatanga urugero nk'uyu Yohani, aho ihora habona yasenyewe mu mwaka w'ibihumbi 2020, hari ku itariki 18 z'ukwezi kwa gatatu umwaka w'ibihumbi 2020, amaze gusenyerwa bamutegeka hamwe na bagenzi be bategeka kujya muri twa studio, akaba arimo bazajya babana n'imiryango yabo. We yahisemo kubyanga, ari mu bagiye mu manza kuko yari afite umutungo waruhwanye na miliyoni 47, ariko mu bamugenera miliyoni zigera kuri 39 zirengaho gatoya, kubera amaburakindi arabyemera, avuga ati ayo mafaranga muyampe noneho ndebe ahandi nimukira. Ariko baramubeshyaga nk'uko babeshye n'abandi bagenzi be. Abaturage barabeshyaga amafaranga bagiye babarira ntayo babahaye. Icyakurikiyeho barabwiye bati ntabwo muburana n'amategeko, babashyizeho iterabwoba nk'uko babyivugira, ngo umushoramari kandi n'ibya bindi guhagarikiwe n'ingwe aravoma, nk'uko babivuga mu magambo yabo, ko hari abantu bari hejuru y'amategeko. Uwo mushoramari witwa Denis Karera akaba ari murumuna wa minisitiri w'ubucamanza John Bwisige. Yaraje ashyira iterabwoba ku baturage, ababwira ko bagomba kwemera bakajya muri utwo dushamburete babageneye, ko iby'ingurane bagomba kubyibagirwa kandi ko nta bindi biganiro bagomba kugirana. Yarahagarikiwe kandi kuko yazaga ahagarikiwe na meya wariho icyo gihe, meya w'umujyi wa Kigali ni meya witwa Pascal Murinda, ndetse yazanaga n'umwungirijwe witwa Parufe, baje gutera abaturage no kubategeka kuva mu byabo ku ngufu. Baze kuvamo abaturage rero bazana inzego z'umutekano, bazana za daso, bazana abanyerondo, bazana abapolisi, barasenya bareba, nuko batangira kuba inzererezi bigeze aho ngaho. Banyarwandakazi, ihohoterwa ryazanywe n'iyi ngoma ya FPR Inkotanyi ni ihohoterwa rikabije, aho umuturage asenyerwa ibye ntahabwe ingurane. Ikindi kandi nuko bavugaga yuko ngo uwo ngo hagiye aho babasenye hagiye gushyirwa ibikorwa remezo, ibikorwa by'amajyambere rusange, ariko nabyo byari ibinyoma kuko byaje kumenyekana ko uyu mushoramari murumuna wa minisitiri w'ubucamanza ari we Denis Karera, ngo ateganya kuzahubaka za apartment zigera kuri 600 zigezweho, zizajya zicumbikira ba mukerarugendo, zizajya zicumbikira abanyemari, we akinjiza ifaranga, ariko bene imitungo bakaba inzererezi. Biteye agahinda, birababaje. Icyo twamenye ni uko abaturage bagerageje kujya mu manza bakajya kurega umujyi wa Kigali, nabo ntiborohewe, bamwe batangiye gucika intege ndetse bakabivamo kuko habaye ikintu cyo kubacuragiza. Dutanze urugero rw'uyu ihora habona Yohani, yabanje kujya aregera urukiko rwa Gasabo. Amaze kuregera urukiko rwa Gasabo ruri i Gasororo,
rwakoze ikintu cyo kumucuragiza. Yabanje kubwirwa ko azitaba ku itariki mu kwezi kwa gatandatu, babyimura mu kwezi kwa cyenda, babyimurira mu kwezi kwa cumi, nawe agiye kuburana batoya ntabwo uzaburanira hano, uzajya kuburanira i Nyarugenge mu rukiko rw'i Nyarugenge. Ajyayo nta kibazo, i Nyarugenge bagenda bamucuragiza. Uyu munsi na bagenzi be bagezeyo, si we wenyine, bagezeyo bati bamwe batangira kubabwira bati ntabwo tubazi, batangira gusohora impapuro zerekana ko bagombaga kwitaba uwo munsi bagatangira urubanza. Impapuro bazerekanye bati twari twarabibagiwe, twari twaribeshye. Abo batabwiye ko batabazi bati urubanza ntiruba, ahubwo haraba inama yo gutegura urubanza uko ruzagenda. Mbega ni urubanza rudashobora no kuzaba iyo urebye uburyo barimo gucuragizwa. Icyakora byarangiye bababwiye yuko ngo bazaburana ku itariki 6 z'ukwezi kwa gatanu k'uyu mwaka. Tubitega amaso niba urwo rubanza rwo ruzaba icyo gihe, iyo urebye uburyo barimo kugenda babacuragiza. Abanyarwanda banyarwandakazi, tukaba tubona amahano arimo gukorwa n'agatsiko kagenda kanyunyuza imitsi ya rubanda, kiba ibya rubanda, kica urubozo abaturage. Kwaba ari ukubica mu buryo bwo kubica bakavaho, kwaba ari ukubica bahagaze, kwaba ari ukubagira impunzi mu gihugu cyabo, kubambura utwabo, ni ibintu bimaze kurenga igipimo. Ariko tubwira abaturage tuti nimukomere kandi musenge, ibi bintu ntabwo Imana yakomeza kubyihanganira. Imana igomba gutabara. Ngayo nguko rero abasenga musengere abaturage barimo kwamburwa ibyabo. Reka tubagezeho amwe mu magambo bamwe mu basengewe, ntitwabafashe bose, makeya bivugira. Murumva akababaro bafite, biteye agahinda, biteye isoni ku gihugu kivuga ko kigendera ku mategeko, ku gihugu kivuga ko cyubahiriza uburenganzira bwa muntu, ku gihugu kivuga yuko ari igihugu cyubahiriza amahame remezo. Nyine urumva kuba umutungo barawusenye ntabwo ndakura y'amaso, kandi ndatekereza ko nta nubwo nzayakura, kuko nzakomeza mvuza induru ntacyo cyane. Kuko uko biri kose niyo batabikemura ku bw'urukundo cyangwa se ku bw'ubutabera, bazabikemura ku bw'induru nzakomeza kuvuza, kuko sinanjye njyenyine, turi benshi. Ubwo rero ntabwo ndakura y'amaso, ni nayo mpamvu n'ubu ndi mu butabera, nubwo nabwo ndi kubona burimo bugenda bunsiragiza. Yewe iby'iwacu ni agahomamunwa, kubera ko ahandi nakubwiye ko hari abicaye hejuru y'amategeko. Ni ukuvuga ngo ibi byo bakora nta tegeko na rimwe ribibabaza, kuko iyo baba amategeko bo bari munsi y'amategeko, bakagombye kuba barabajijwe ibyo bakoze. Kugeza uyu munsi nta n'umwe urabazwa ibyo ngibyo. Rero ibyo umbwira rwose njye ntabwo ariko mbibona. Urumva n'amategeko, ndongera ngaruke kuri ka kaboko gakomeye kari mu mitungo yacu, kuko imitungo yacu uwitwa umushoramari ni mwene nyina wa minisitiri w'ubutabera. Icyo kintu mucyumve, mwene nyina wa minisitiri w'ubutabera niwe wiswe umushoramari waje kutwimura. Ni nayo rero mpamvu tujya mu butabera nabwo ugasanga turasiragizwa, ibyo dusabye ntaba ari byo baduha. Urugero nk'ubu, urumva ko ngewe kubera ko urubanza rwanjye rwari rwatangiye urusororo, barutaransifeye hano bavuga ko rugomba guhita rujya mu mizi. Ahangaha babishyira hehe? Mu ntegurarubanza. Urumva ko banshubije inyuma kugira ngo nkomeze nsiragire nanirwe, kuko kuza hano ku rukiko bisaba n'ubushobozi, kugira ngo ubushobozi nibubura umutungo wanjye nyine umushoramari awegukane free. Umushoramari iwe aza kutuganiriza yaje adukanga cyane, ndetse anadusebya avuga ko ngo dutuye nabi, nta bikorwa remezo. Nkibaza ibikorwa remezo yashaka kuvuga ibyo ari byo. Dufite amazi, twari dufite amazi, ariko n'abagituye batarasenyerwa bakijwe na korona, amazi n'umuriro birahari. Rero akitwaza ibyo kugira ngo abohoze imitungo yacu, kuko azubakwa amapatimenti 600. Patimenti ni nacyo twanavuze, ese patimenti kari inyungu z'umushoramari, ubwo babyita inyungu rusange gute? Rero ni ukuvuga ngo ntabwo yigeze aza kuganira natwe, ahubwo yakoresheje inzego z'ubuyobozi. Ari naho nibaza, ese ubuyobozi bubereye abaturage cyangwa ubuyobozi bubereye abashoramari? Kuko yakoresheje inzego z'ubuyobozi. Icyo gihe haje meya w'umujyi,
yari Pascal Nyamurinda bitangira, yari Pascal Nyamurinda. Icyo gihe yaraje haza n'uwari umwungirije witwa Parufe, baza bose badutera ubwoba ngo uyu mushinga ntabwo uganirwaho. Tekereza umuntu aje mu mutungo wawe yangiza ngo uyu mushinga ntuganirwaho. Ni umuyobozi wagakwiye kuza hagati y'uwimura n'uwimurwa, ariko cyane cyane agahera ku ruhande rw'uwimurwa. None araje n'iterabwoba ryinshi ngo umushinga ntuganirwaho. Nuko twahohotewe tugasenyerwa n'umujyi wa Kigali, amara kudusenyera ukadusenyera utaduhaye ingurane. Uyu munsi tukaba tubigenzeho imyaka 4, kubera impamvu nkubwiye imyaka 4 twabariwe muri 2017 kwishyurwa, dutegereza ubwishyu dufite igenagaciro. Bibaye 2020 batubwira ngo umutungo wacu bawimuriye ahantu bo bateganyije twe tutazi, bituma tugana inkiko. Wanjye wari Nyarutarama muri Kangondo ya 2, wari ufite amafaranga ari hejuru ya miliyoni 10 zirenga. Uwo mutungo wanjye wari untunze, wari unyuze, wishyuraga abana amashuri, natwe tukarya, abana bakiga. Uyu munsi aho ugereye mu maboko y'umujyi wa Kigali, abana babaye inzererezi ntibiga. Nicyo kintu twumva dushaka yuko ubutabera bw'u Rwanda bwaturenganura. Ikindi nongeraho ni uko nkamwe abanyamakuru nibura mwadukorera ubuvugizi bwo kugira ngo nibura bigere kure, kugeza igihe nibura ahubwo bizagera no ku muyobozi mukuru, umubyeyi wacu. Iki kibazo niba kizi akadufasha kwinjira mu butabera, nibura itegeko ry'u Rwanda rikaturenganura.